humura, umwami Yesu araguhamagara. Aya ni amagambo yabwiwe umuntu wari umaze imyaka ye y'ubuzima bwe bwose afite ikibazo, ariko igihe kimwe umwami Yesu aramuhamagara. Imana ishimwe. Nawe ushobora kuba umaranye igihe ikibazo cyakurenze ndetse ukumva nta muti ufite wacyo, ariko dore amagambo y'ihumure. Haleluya! Umwami Yesu araguhamagara. Imana ishimwe. Tudatinze reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko. Haleluya! Ibice 10 kuva ku murongo wa 49 haranditse ngo, Yesu arahagarara arababwira ati, nimumuhamagare. Bahamagara impumyi barayibwira bati, humura, haguruka, araguhamagara. Haleluya! Nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. Yesu arayibaza ati, urashaka ko nkugirira nte? Iyo mpumyi irasubiza iti, mwigisha, ndashaka guhumuka. Yesu arayibwira ati, igendere, kwizera kwawe kuragukijije. Haleluya! Imana ishimwe cyane bene data. Umunsi umwe Yesu yari arimo agenda atambuka n'abigishwa be, ariko ahantu yatambukaga hari impumyi yitwaga Barutimayo. Iyo mpumyi yari imaze imyaka myinshi ifite ikibazo cy'ubuhumyi, ndetse akazi kayo kari ako kwicara ku muhanda. Murabizi namwe, impumyi ndetse n'abantu bafite ibibazo batishoboye akenshi baba bari ku muhanda bari gusabiriza, ariko iyi mpumyi iyo Bibiliya itubwira ko yari yicaye ku muhanda. Haleluya! Noneho ngo iza kumva abantu benshi bahita ku muhanda, nuko imenya amakuru yuko ari Yesu Kristo uhanyuze. Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Uyu munsi Yesu Kristo, haleluya, araguhamagara. Nuko muri ako kanya ngo impumyi imaze kumenya ayo makuru, ngo irahamagara ngo, Yesu Kristo mwene Dawidi, babarira. Haleluya! Irataka cyane nkuko nawe uyu munsi utaka ubabajwe n'ibibazo ufite, nkuko nawe uyu munsi utaka ubabajwe n'ingorane uhura nazo. Ariko haleluya, Imana ishimwe cyane. Ibyiza nuko wataka utakira umwami Yesu, nkuko iyi mpumyi nayo yavuze ngo, Yesu Kristo mwene Dawidi, mbabarira. Nuko ngo abantu baricecekesha, baribwira bati, umwami Yesu we ntago yakumva. Umwami Yesu kwakomeye, ko ari umwami, wowe uri kumva yakumva? Yitaye se ku bibazo byawe? Ni nkuko nawe abantu bakubwira ngo ibibazo byawe nta muntu wabikemura, ndetse nawe uratekereza ukabona koko nta wabikemura, ukabona ababyeyi baragutereranye, ukabona bene wanyu ntaho kwitayeho, ukabona abavandimwe n'inshuti bakuvuyeho. Ariko haleluya, igihe kimwe ngo nuko haboneka igisubizo. Imana ishimwe ngo umwami Yesu acaho ngaho. Imana ishimwe. Birashoboka yuko wabuze igisubizo, ariko umwami Yesu niwe gisubizo cy'ukuri. Haleluya! Icyo gusaba gusa nuko umwizera. Imana ishimwe. Nuko uwo mwanya ngo Yesu, kuko Yesu ntahahishwa. Haleluya! Yesu areba hose. Yesu yumva abamutakira, abababaye. Haleluya! Abagirira neza. Imana ishimwe. Ijambo rirambwira ngo, mumwikoreze amaganya yanyu yose, kuko yita kuri mwe. Haleluya! Barutimayo arataka ngo, Yesu mwene Dawidi, mbabarira. Nuko Yesu aramwumva. Haleluya! Nubwo hari mu kivunge cy'abantu benshi, nubwo hari mu kivunge cy'abantu bababaye, ariko umwami Yesu Kristo yumva ijwi ryo gutaka kwa Barutimayo. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Icyo kibazo ufite nuko utaratakira umwami Yesu. Izo ntambara ufite nuko utaratakira umwami Yesu ngo gutabare. Ubwo burwayi ufite wabivuje kwa muganga biranga, wagiye mu bapfumu ubura igisubizo, ariko nuko utaratakira umwami Yesu. Umunsi wahindukiye
ukizera umwami Yesu, ibibazo byawe byose birarangira. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ibi nkubwira ni ibintu twiboneye n'amaso. Haleluya! Ibi nkubwira ni ukuri, twarabibonye, twari turwaye, umwami Yesu turamutakira, aduhagararaho. Haleluya! Ubwo abanzi bacu bari bahagurutse bashaka kutumira bunguri, umwami Yesu twaramutakiye, araza duhagararaho. Haleluya! Abanzi bakorwa n'isoni. Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nuko ngo umwami Yesu aramuhamagara. Haleluya! Nuko umwami Yesu arahagarara, ngo nuko aramuhamagara. Nuko ngo abantu bari bari kubwira Barutimayo ngo umwami Yesu ntiyakwitaho, ngo umwami Yesu ngo nta kintu yakumarira. Abo ngabo hari n'abantu bakunda kuvuga ngo burya ngo Imana irafashwa, ngo burya ngo umwami Yesu nawe arafashwa. Reka da, wowe takira Yesu. Yesu afite igisubizo cy'ibibazo byawe. Takira umwami Yesu, aze mu buzima bwawe aturemo. Imana ishimwe, urabona amahoro, urabona ibyishimo. Ibyo byishimo wabuze Yesu arabifite. Haleluya! Ibyo byishimo wabuze Yesu ni ubitanga. Imana ishimwe. Ngo nuko ngo umwami Yesu arahamagara. Haleluya! Ahamagaye ngo abantu barahindura amagambo, ngo batangira kumubwira ngo humura. Haleluya! Imana ishimwe. Ngo humura, umwami Yesu araguhamagaye. Haguruka. Imana ishimwe. Haguruka, umwami Yesu araguhamagaye. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Yesu naguhamagara abantu bazabimenya. Yesu naguhamagara, haleluya, ibibazo byawe bizahunga. Yesu naguhamagara, intambara ufite zizaceceka, kuko umwami Yesu, haleluya, ariwe mahoro yacu. Iyi mwami Yesu niwe gakiza kacu. Umwami Yesu tumufite nitwifuza undi murengezi. Haleluya! Humura, umwami Yesu araguhamagara. Nuko Barutimayo yumva agize ihumure mu buzima bwe. Haleluya! Nuko kuko yarahamagawe n'umwami ukomeye, ahamagawe na Yesu, ngo nuko arahaguruka ngo asanga Yesu. Haleluya! Imana ishimwe. Ngo amaze gusanga Yesu, ngo nuko ngo Yesu aramubaza ngo Barutimayo, urashaka ko ngugirirane? Nuko Barutimayo ahita avuga ikibazo yari amaranye imyaka myinshi. Icyo kibazo ndetse nta nubwo yari afite icyizere cy'uko kizakira, ariko yumvise umwami Yesu ahita aravuga ati haleluya, nta wundi ukwiye kwizerwa wabasha gukemura iki kibazo usibye umwami Yesu. Nuko aramwiringira. Amaze kumwiringira abwira Yesu ngo nukuri ngo ndashaka gukira. Haleluya! Ndashaka guhumuka. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ese mwene data, wowe urashaka iki? Urifuza iki ku mwami Yesu? Haleluya! Dore Yesu ateze amaboko akubwira ngo ngwino unsange nkuruhure. Iyo mitwaro wikoreye wikomeza kuruha, kandi umwami Yesu ahari. Umwami Yesu niwe uvuga ngo tumwikoreze amaganya yacu yose kuko yita kuri twe. Ngo mwese abareke n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Haleluya! Imana ishimwe ko yaduhaye umwami Yesu kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya! Usibye kutugirira neza muri ubuzima bwo muri iyi si, ndetse azatujyana no mu bwami bw'ijuru, twibanire nawe iteka ryose. Haleluya! Uwiteka nashimwe, Uwiteka nahabwe icyubahiro. Muri uyu mwanya nshuti mwene data, ndagushimiye kuba wakurikiranye buno butumwa. Haleluya! Ariko mubwira ngo ntiwibagirwe gukanda kuri subscribe. Mwene data, buriya nukuri kanda kuri subscribe kugira ngo haleluya izi video zose nkora zizajye zikugereraho igihe, ndetse nanjye bintera courage zo gukomeza kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya! Humura, Yesu araguhamagara. Humura, Yesu araguhamagara. Haleluya! Niba unabishaka ukore share kugira ngo igere ku bantu benshi. Imana iguha umugisha. Erega ubu butumwa ndimo ndavuga, haleluya, Imana iri buze kumpa umugisha. Ariko kandi nawe numfasha gukora share,
haleluya, uwo mugisha tuwusangire. Imana iguha umugisha. Komeza gukurikira ibiganiro byose bica kuri Umukiza Gospel, haleluya. Imana izaguha umugisha, ndetse unashyigikire ukora subscribe. Imana iguha umugisha. Wari kumwe nanjye Habinshuti Jean Claude. Imana ikomeze ikurinde mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bye.